Walaye cool nigga, walaye tough nigga. Chidi ndetse man wuje kuzasazwa na wayigenge walaye. Kuki utumva ko yabaye wayidam maniga. Siri yaramusakije walaye nta kintu yaronse walaye arakirukanka imihanda. Ko noneza ruvest man, noneza ruvest nazakamana yose. Ako walaye nge nakubwiye ati mureke ni ikintu ngo twumvishije ibitekerezo man mind ari zero nago wakabaye wifata kuriye. Umuntu muhaye ibiri yawe umuteshejemo ikintu bita kumuhereza icyo bita akantu ka kakagobye urukamukoresha akantu ko kizereke baya man ako walaye akabaye wanapfushije kweli uzi kwisubereka wayi genge walaye ko none umunganya ubwenge none uzi ko umungunge ngiye gushaka n'uburyo mbayobora walaye imihanda reka nje niba araruguru duri none ishuri ramanutse walaye none ngana amashuri bo wisinzi none walaye ze ari kureba ibuno uzi ko urwana umva twabonye umuzigo wa danje gene wa muhungu tu isubizi se wallahi nguruveni akuruveni se nibure umva uruveni nawe ushaka umuntu unombera minombe gacheze wowe uri murazana nguruveni ubwire mana urusambare bas gibuze uradukubita mane nk'urusambare urenzeho n'ikindi kishiro mushiro mushiro umva mwana umva nu urucumi mwana nu urucumi uraduhe bayitonze uraduhereza urujana se kupakama nayo oye kubitonze mwana usukuba mukupye mwana utuza mani nkinze mubwira ikintu ngo muzimeze ahubwo ni uri wirese umva mwana ni urucumi urucumi ufite urujana nawe urusenkani kacese nawe ahangaho se tugiye kugura mani kama inuza mani za kugura Michelle siko ngo bashaka gutuma turya de oya mani byibura pasi mani tubundemo nkuru 90 urunani bitanu mwana ya ukururya rwo nari bimwana ka nago tuyifite ariko umuntu yidufitiye nyine tutugiye kwirasa ndako twayiranguye eh Shorty. Come on, sit from me. Hey, kakabi ubipende ndi bipanye neto agafone kanje mana nakabuze ni bipa se mana agafone kanje singubwe ko mana nakabuze ukaburiye ho nsanze bicaye hariya eh nago burana nicaye mwana ndi kukintu bitapo ubwo ni ibiki po ni giye nyine bo wicaye ara wabuza agafone kawe urimo urashaka kuntu warya kazenguruko kareka nago naguhereza fone yanjye shuri wanije wanije nago naguhereza fone yanjye abantu nkanwe ndabaza nsanze mwicaye hariya byibura niyo mba ndi kugira na karaga peti wenda gashobora kuba gadafite imitwe yawe ariko wowe kareka ntabwo nakwizera ngo nguhe fone yanjye ariko fone yanjye uri kuyibona ako reba iminwa mba mfite kareka cyakoze iyo mba nagendanye ka matushe mba nkagutije ukibiba nga basi niza nifotore mwana nirya akantu k'agapeke se abahungu barifotora hari urwana rukunda iminwa yanjye niza ariko nose wazamusuye ukayimwereka arayivaho kugira ngo umwereke ku ifoto ko ifoto ishobora kuyikabiriza ikayigiramo aho wagucunda ndabona mwana ushobora kunza nayo ibintu by'akabyinkahita muhindura pomari wangu iri mora ahegeze wanije nkarya akazenguruko umuhungu afite imitwe namubonye nta by'imitwe hari akabazo twagize twaguye mu itabu nanga muri nosiri dushaka mishori turayibura none tujya ngo wowe utubwire udutize ku mayinite tuyihamagare tubaze ngo ikibazo imvugo uri kubivugamo ntabwo itawuni ngisiri ngiki ntabwo ndi kubisobanukirwa byose muri kuvuga imvugo y'amabandi ntabwo nabize twose wabayituje mu gakiya calm down baby wende kure iminwa dore gashaka ngo kwifotora nawe uri guhoza nawe oya ntabwo ngiye nshaka kwifotora twaguye karitsiye none hano hari iki baby wallahi tumaze iminsi turi kubindana nacyo cyatwemereye twabuze amayinite turashaka kugihamagarira ahangaha none kuki ungeri kumbeshya ngo iminwe ngo barayikunze ngo ashaka ngo kwifotora kohereza ubu ntagashaka kundya iPhone yanjye oya dufabara ngiye nandika mu iPhone turayifite wallahi turi nayo iki kireke cyasaze cyatayinye
Fone murayifite ukabaye umuntu ugushaka fone yange ngo yipipe. Dore fone urayifite mwe mushaka kundya fone yange nababo. Baby. Umva naho. Ugurumva wajyana urufone ukajyana nibuno. Okay, okay. Nyandikira zino nimero. Umva sikiri bro. Nyandikira zino nimero. Nyandikira zino nimero. Sinyandikira. Sinyandikira. Fone yange nta muntu ugiyikora. Okay, naribizandika. Zandika. Reka reka basi. Rahenze, rahenze. Wowe nakubwiye ngo uri umunyamitwe. Ntago nakira. Reka reka dukore. Ntago navugana nawe. Reka dukore. Heraza uyu nguyu yabari we mvugana nawe. Ubungi iminwe ngo barayikunze. Nyandikira, nyandikira, nyandikira. Kuvamo n'igisambo rero nakubonye agenda. Si si, wallahi. Nyandikira. Uyu muntu muravuga. 07. Ntago mwamuvukana n'igisambo nagende. Sigara umbwira. Ngiminwaye. 07. Genda. 07. 8. Usanze namanye itariho se. 08. Aha, izindi nimero dore ngizi. Ariko kwibwirishwa uduki. Dore ngizi. Naba nakubonye. Izimwandikire nari bizimwandikire. Izindi nimero ngizi. Okay. Nazandi. Uyu ni umugabo wawe? Oya nakubwiye fone yange nago umuntu ajya apfa kuyikora uko yiboneye. Kankumvire. Ntagiri gucamo, ntagiri gucamo. Umva se. Umva nago wani wani na telefone wagisambo. Renga cha renga. Renga. Nago wani wani na telefone. Nago wani wani na telefone ndabica. Uri wasetta. Urujanura rutanga. Po traje. Umva rero. Mu rujanura fata mu ruvene. Kandi gero njye wari umuzigo. Ariko ni njye wanize mani cyana. Okay, umva tujye kudiringa sasa. Ayi musoro. Ayi biki byose, ayi biki nundi turi buze gusanyukana turi kumwe bumwe. Tugomba kuyanywira pakashi. Ndaguha uruveni. Nkari urusenkani urutarani turubyinire. Ntabwo ibyo bintu bibaho. Ntagenge igihe zindi. Mana mwana wo gisirwa uri kumwe ngo ngumereze ngo ruveni. Wewe wamucapuye ngiye uri kuri njye wo mwini gi. Reka byibuze mereze urutarano ruveni turuseperere ucuruse. Uri wa bo. Uri wa sita. Uri wa sita. Uri wa sita reka boya. Bizi mwana wo tubwi ngo nabara wanga. Ngana yana gibiri serie kubitira papa ahita gwa mu wana. Nese mwaye masamana kano gasana gabona ko udusa twakuze. Yo man Pablo uri mwana. Wanda yego. Eh? Subumvanye ibyo biserifi byo. Mwana. Umva agafone tukoreho trenda no kukaramana mu mana umuriro. Umva reka mubwire wala utwo tunota tubiri kuduhereza. Tuzaturenga utwongera agacumi. Shi tukabana mana, shi nanjye uva mu rugo mu rugo butente burimo. Poji. Leg no murano selfie no iPhone fit wala man there is a beast man man nyanza oya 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 mwana urugira ngo bazayicuruze mani irimo ibyo bifaka byawe reka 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 shiramo mani ibintu by'ibintu no ibintu by'ibintu ariko biba risa nyanze wala oya oya cyaza abademo rebo de abademo babayeho neza azu bundi wareka kuyirya ubundi tukajya tuyitungira natwe wala ujumenya ko inzara yo kugasima bari danje reka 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 nyijyanire ngo wagacuru Hey, wala ndi gapa brother tuzwinga amafaranga twikomereza. Ngo yijyana, yijyana umuru 18. Eko wala ino no no kenke turi kumwe nayo. Aho uzwi nayo usigye mbona mukama nayo. Ngo nyine nyijyane ngo njewe nguma gacumi. Nyine wakubona. Ni njewe nize umuntu. Gwa muni gutamu ni gabule byo nago abiza nawo. Ubuse n'uje yita nikomereza none bro. Ko nasize umuntu gihita nkomeza se ngagucika. Nkarenge se dusingo. Yo Pablo. Eh, no no cyaze wala. Kiriyati. Sigaye wambara noneho nk'impasiteri na gaca zirimo ziriyuburura muri iyi minsi. Muzigure so. Uyu muzigo rero ubika umuriro utekereza ko wala iPhone twayizanye irimo iryo ibiri ry'umuriro. Ndebera wallahi nase ko umuriro ni mu gumupanduka mani ku isegonda. Sibyo bishoboka bitu twayizanye irimo iryo ibiri mwana. Nibwo da twazanye. Harya ngo ni kangahe? Urucumi mwana. Mani ko yapungutse se ubu ngubigeze nko kuri gatano aba. Ibintu ni yari wallahi. Duriwe iPhone twayizanye ikiva mu iduka. None uri muri urayinenga wallahi. Ira na fotora bya danger rebe wallahi ibintu by'ibintu twa tumaze kwirya none aha ngaha do. Rebe bino bintu. Kumbona wajyango ni. Uyu ni je wallahi, uyu ni je. Ko wajyango ni gatushe se wallahi. Kamera mwayigize ibiki? Pablo nawe rero utangiye kutuzana no kabiri zawe mwana.
kandi kutuzanaho kabiri za twumvikanye urujana waturengereje iminota 5 turahanga ahubwo se urujana na 10 afi wadawe urujana ntabwo nabakoma wenda bahuri mu 80 80 eh bro mari nago naba narangwe mari bizamugo 80 rwa buri karikari ujumenya ko wadaye ujumenya ko turi na sirimani n'indeta zishobora kutugwira mu bira mupango kayita dufata kuri ka kantu bita wapungu none sahugura mana ahubwo se kumbona njyango nzinyirayo Karaka Sumozi, how good a shark do tea? Basso and Imbus in America to Punguza do Mirongo China and Chenda Bass. You're not going to be able to get on. I'm going to go to the house. You can't get a little bit.